Yeah. Urabyibuka? Ndabyibuka. Njya kugendekeye gute? Umunsi wa mbere wawe, umunsi wa mbere mu kirere uri wenyine ugiye. Njenye. Iyo bayita ni solo flight. Mm-hmm. Actually, niyo yari the best flight of my life. Niyo yari flight ya mbere nziza mu buzima bwanjye. Mm-hmm. Arakubwira ubuzima bwawe niwe ubufite mu maboko yawe. Yewe tata. Ni wowe ubufite mu bwoba. Rero kugira nyina kwemerera urugendo wenyine. Mm. Aba afite confidence muri wowe. Nawe ubufite confidence muri wowe. Mm. Cyangwa wowe ntago ari ugutwara cyane. Cyangwa wowe ni ururimi. Icyongereza, Igifaransa? No, urwa rurimi rwabo bakoresha. So iyo bakubwije interuro, ugomba kujya basubiriramo nk'uko bayivuze. Ubwo ni communication yo mu ndege. Yo mu ndege. Mm. Akweme akubwira interuro ukayisubiramo nk'uko yayivuze kugira ngo akwemerere kujya ngo ugende. Genda. Akubwira ngo you cleared for take off. Nturisubiremo. Ubwo usubiramo guki? Ujye umubwira ngo I'm cleared for take off. Ujye uvuga urabona plaque y'imodoka indege zigira izo bita ngo ni N number bikurikirana n'igihugu. Mm. Ubwo ufite mugenzi wawe uri open mukaganira kubera hari umwanya nyine mumara muremure mutari gutwara mu just mu monitoring ukuntu ibintu biri kugenda. Ubwo iyo mudatwaye indege batwawe nande? Autopilot. Ubwo ni iki? Ni autopilot ni computer ikwiriye gutwara indege uko ikwiriye kugenda utayitwaye wowe. Bibaho se? Eh, bibaho. Tureza dusobanurire gatoya. Dukora shoboka ko wowe nawe mwaba mwicaye neza cyane. Autopilot actually itwara indege neza kurusha nawe. Ubwo ni mu kihe gihe biba byagenze gute? So urabona utwaye indege wowe utafite autopilot birugusaba ko ukomeza gukora correction, you know, ukomeza ni tuvuze ngo umuyaga uri kuyitwara hano bidasaba ko ugenda uyigarura hino gutya nyine du correction duzona ariko yonyine yitwaye wa muyaga uyigize yonyine irihengeka. Ndagusuje kandi nkwifurije ibihe byiza aho dukurikiye ku Izimbi TV. Nizere yuko umeze neza kandi urimo uragira ibihe byiza aho rereye hose ku isi. Ndabizi neza hari benshi bari hanze y'igihugu mu bihugu bitandukanye, ku migabane itandukanye. Ndabasuje kandi ikaze ku biganiro byacu. Namwe bari mu Rwanda mbahaye ikaze. Kandi nk'uko bisanzwe mpora mbabwira ko kugira ngo ibintu bigende neza iyo byagenze nabi ni ugusenga nta kundi. Iyo byanze nyine hahandi byanyuma bumva nyine byanze by'usengo by'upfuka musenge bizajya bigenda neza. Iyo bitameze neza uyu munsi ejo bigenda neza. Nakiri uyu mujene mubona yogoshesheje neza. Umeze neza? Umeze neza. Witonze kabisa. Eh? Ibisanzwe. Si kwa ni pasiteri nakiriye. Oya ntabwo ariho. Ninde nakiriye ku Isimbi TV uyu munsi by'umwihariko ni ubwa mbere wakubonye kuri iyi kamera. Trezor niyo mugabo. Trezor niyo mugabo. Yeah. Mhm. Trezor niyo mugabo. Ni muntu ki wakwibwira abantu ko urinde? Trezor niyo mugabo niyo mazina yanjye. Ndi ingaragu. Nkomoka I Butare. Niyo navukiye. Nakuriye hano. Navuye mu Rwanda muri 2009. Mhm. Nerekeza amahanga. Mhm. Wagiye mu mahanga Trezor? Muri Uganda. Eh. Nawe nagiye kwigira. Muri Uganda nge muri Amerika. Muri Amerika ubu nibwo ntigaruka kuva nava mu Rwanda. Kuva 2009 kugeza uyu munsi. 2009. Ubu nibwo ntigaruka. Muri Amerika. Muri Amerika ni hanini ntuye muri state ya Texas. Umujyi wa Dallas. Muri Dallas. Muri Dallas. Dallas baraho. Dallas barakomeye. Muri Dallas mpakorera akazi ariko ntago ariho mu rugo batuye. Muri Dallas makorera akazi k'ubupilote. Muri Dallas ni gukorera ni nahuba nk'umujene. Niho mba nk'umujene ariko mu rugo batuye muri state ya Kansas. Okay. Yeah. Ndumva umuryango waragiye muri Amerika. Nizere yuko bidatinze tuzabona abandi bapilote cyangwa abandi bantu bakaze hano hanze. You would think like that. Ariko ntago mu rugo no one is interested no kujya mu ndege. Wagira ngo ahubwo bazavamo ariko nta n'uransaba n'umunyenga. Biratangaje. Ni Trezor tugiye kuganira niyo mugabo Trezor ubwo ni Imana. Ndumva ariyo niyo mugabo. Yes. Niyo mugabo. Niyo mugabo.
Nitwe tugiye kuganira by'umwihariko mwamwumvise ni umujene ukiri muto nubwo atavuze imyaka abantu benshi ntabwo bakunda kuyivuga ariko uramubona ko byagenda kose urabona ko amata aracyari mu maso yitwa Trésor niyo tugiye kuganira by'umwihariko turaza kwibanda ku rugendo rw'ubuzima kugeza ubwo yageze muri iyi kariya arimo yo gutwara indege benshi mudukurikiye abenshi ndabizi neza ko ni urubyiruko twakuze twumva inzozi ari kuzatwara indege turaza kumva Trésor ko yabigenje nuko yabitekerezaga hanyuma muze kuba mwabifatiraho icyitegererezo cyangwa se muze kuba mwabifatiraho isomo niba utekereza gutwara indege cyangwa warabitekerezaga cyangwa se akaba ari inzozi ufite ushaka kugeraho Trésor muri iki kiganiro araza kugufasha kuko urugendo rwa muntu ruba amasomo ku bandi Trésor ndabeshya oya ntago beshya yego Trésor rero ukiri muto ufa handi umuntu aba afite imyaka 6 7 yatangiye kumenya gutandukanya ibintu wari ufite inzozi zo kuzatwara indege cyangwa byari izindi oya ntago nari nzifite ariko nari nzi ko nzakora ikintu gikomeye ariko sinari nzi cyari cyo wari nzi ko uzakora ikintu gikomeye nari nzi ko nzakora ikintu gikomeye nabyiyumvagamo wabyiyumvagamo icyo gihe inzozi zari zihe rero zazindi wabaga unabwira papa cyangwa mama imyaka 5 se ntago imyaka 6 mu myaka 5 6 iyo mu rwego rwa hanga muri Afrika mu Rwanda especially cyangwa muri Afrika rusange kubera abantu gukina umupira umuntu wese ajya yumva azakinira mu Bwongereza wowe nateka kari inzozi zanjye umva uzakina umupira hanyuma uko wagiye ukura uko nagiye nkura nagiye mbona atari ibyanjye nyine ntago nabikurikije cyane yego Trésor amasomo ndavuga yo mu ishuri uraza kutubwira aho hanyuze wiga kugira ngo ufite izo nzozi yumve ukuntu bigenda amasomo donc uva primaire uzamuka so mva primaire nigiye mu Gatsata secondaire nayigiye muri Uganda muri Kampala na bita ni Mengo Senior School nahize igice kimwe kindi na cya high school nakirangirije muri Amerika na kaminuza niyo nayirangirije ubwo ujya muri Amerika yari scholarship yari amafaranga y'umuryango byagenze gute bwari uburyo bwo kwishuri umuryango nyine iyo umwana amaze kwigira muri Uganda nyine ukagira chance yuko mwajya muri Amerika you take advantage so ni muri ubwo buryo twagiye ubwo muri secondaire wari warize ibiki yarumva bavuga ngo umuntu utwara indege agomba kubahiriza imibare myinshi cyane na physique secondaire wize ibiki Trésor so muri Amerika ntabwo bagira ibi bitamo nimba ama section hano oya biga bisanzwe wiga bisanzwe kubona muri Uganda ho izi biki muri Uganda navuye ngeze muri wa mwaka ba batoranya wogeze ubwo wari donc warangije strong call yes nari ntarabe tangira kwiga bya bindi ariko nari kwiga physics and math urumva rero ko bya bindi shaka ko ari byo ubwo mu cyagihe urangije O level uriteguye kujya muri A level ujya muri Amerika ugeze ubwo donc amasomo byagenze gute urumva hano tumenyereye ko bafata section cyangwa bagakombina bintu umuntu yiga ngo heg history economics and geography wowe byagenze gute muri Amerika so muri Amerika nyine nagezeyo nsanga ntago ariko biga ibo biga habari amasomo nyine uteganyijwe kurangiza kugira ngo uve mu mwaka umwe ujye mu wundi nibyo nasanze ibi bya physics n'ibindi ntabyo nasanze so nahise nkomereza actually nasanze amashuri yo muri Amerika yoroshye kurusha aya ubwo wageze ibyaye amasomo muri secondaire muri Amerika nyine nk'uko nakubwiye nta section zibayo byari bivanze byari n'ibintu bivanze ama history nize history zo muri Amerika niga ama economics ama economy ni muri economy niga nyine n'utundi sinakwibuka hashize iminsi amasomo yose nize hanyuma ubwo warangije icyo cyiciro wenda nakwita secondaire hano mu Rwanda ukomereza mu biki ese umuntu ararangiza bakamuha grade cyangwa diplome bigenda gute so nararangije hari zo bita ni community college muri Amerika hari ama basics ari byo bita ngo ni ama basics ubanza gukora so nabanje kuyatendingaho umwaka umwe nyine uri gukura amasomo matoya mu nzira mbere y'uko majoring amucyo ushaka gukora so nabanje kuyigira umwaka umwe mu mujyi twadutuyemo aho ngaho niho rero haturutse kuva sexy urangije uwo mwaka rero nibwo nahise menya icyo nzigira kugeza ubwo nari ntarakimenya kugeza ubwo turakimenya nari ntarakimenya nari ntarakimenya cyabaye igiki wumvaga nyine ugomba kujyamo so noneho
tukigera muri Amerika hari umuzungu watwakiriye aratubwira ngo hano ushobora kugera ku kintu cyose ushaka uretse kuba perezida kubera utavukiye Obama ko yabigezeho yavukiye muri Amerika kubera utahavukiye ibindi byose wabigera arababwira ngo muzina aratubwira ngo tuzinanirwe icyo cyose dushaka kirashoboka icyo kubera iyo ugeze bitangazwa n'ibintu byinshi bihari gera tubwira iki kintu cyose kiri bugutangaza wakigeraho nicyo cyatangaje Trezor ugeze USA ikintu cya mbere cyantangaje nta muntu nabonye ugenda n'amaguru ku muhanda buri muntu wese yari afite imodoka nicyo cyantangaje ubwo utangira kudurimiga gutunga imodoka ntabwo nongeye gutekereza gutunga imodoka kubera icyo kintu nese nshaka ikindi kintu kirenze wese ubona ko imodoka n'ubundi ni uburenganzira bwawe uzayibona wajaga utayishaka icyo cyose kiva mu nzira nese ntangiye gutekereza ibintu biri kure cyane ugeze muri cya gihe utangiye gutekereza ibintu ugomba kuziga muri donc muri navuga ko ari nka kaminuza noneho ahantu byaturutse kugira ngo umenye section nziga twari turi mu ishuri bisanzwe twari mu ishuri rya actually US history umuprofesa wacu atumira undi muprofesa ngo azatubwire icyo nyine ubuzima bwe muri rusange atunyuriremo ukuntu ahageze kuri ndagera ahageze uwo muprofesa yari umukanishi w'indege mu gisirikare cyo muri Amerika cya US Air Force noneho aratubwira ukuntu yazengurutse isi ibihugu byose yanyuzemo noneho ya nkuru yiwe ikomeza kunkurura cyane nkajya numva nyine mu nkuru yiwe nanjye ndimo ndi kwibonamo ariko mu buryo bwo gutwara indege inkuru yiwe yabaye big impact in my life kugeza arangije story yiwe is very very interesting noneho igihe yarangije ndamukurikira hanze ndamubaza se hari akanyambone namuvugishe hamwe tujye muri office namaze ibintu wavuze nabikunze cyane ariko njyewe nakunze ko naba umupilote kurusha kuba umukanishi arambwira ngo akishire hano hari ishuri ryibyigisha muri uwo mugi twari dutuyemo twatuye mu mugi twa Aberdeen noneho andangira naho riri class iyo nyine yari irangiye nahise nanse imodoka njyayo ngeze barambwira ngo ishuri bararyimeye ryo gutwara indege hasigaye ryo gukanika muri uwo mugi baryimuriye mu wundi mugi bampa adrese the next day nageze bari baryimuriye mu wuhe mugi bari babimuriye mu mugi witwa Weka muri state imwe ubuzinduka ujyayo nzinduka njyayo ukurikiye dreams zawe hanyuma so nagezeyo muri environment y'icyo kigo ndinjira nyine bisanzwe mbaza aho aerospace division iri barahanagira turagenda so nyine ukigeraho haba hari ibigambo binini byanditse ku gikuta nyine ngo aeronautical ngo building hageze so baba bafite imiryango minini miremire igera hejuru nyine urawukingura kwinjira so uwo muryango rero narawukuruye kuwinjira haturutse umwuka ukonje wa air conditioning oh my god noneho hejuru ku mabati hari hamanitseho indege bakuyemo engine rero wa mwuka nakubona ya ndege urumeza rwose runzamuka numva nahageze wumva wagezemo nahangaha numva nakwibera nyine ndazamuka njya mu hejuru aho bari ndababwira icyanzanye nahasanze akishyire umucifu w'iryo shuri arambwira ngo arambaza ikintu cya mbere yambaje niba ndi umwenegihugu namubwira oya arambwira ngo anyereke ibintu bizasabwa byari byinshi ambwira nyine ko ishuri rizatangira mu mezi abiri semester so byaba byiza ntangiye kubyirukaho aka kanya ufatiraho nuko urugenzi rwatangiye ubwo hise ufatiraho kwiyandikisha njya numva bavuga ko kwiga gutwara indege ni ibintu bihenze cyane ni ibintu umunyafurika kugira ngo abyishoboze biba bitiyoroheje iyo leta cyangwa se iryo shuri ritamufashije ngo abashe kuba yabyaccessinga byakugendekeye gute kuri wowe famiye yari ifite ibifaranga byinshi byagenze gute oya ntabwo famiye yari ifite amafaranga urumva aribwo twari tugera muri amerika nyine nabanje kugiramo nk'imbogamizi z'amafaranga y'ukuntu nzabyiga njye mu buzima busanzwe nari nzi ngo hari ibyo bita ngo ni financial aid leta ifasha abantu badafite hari ama income bareberaho
utagejeje leta igufasha kwishyura ama classes irakwishyurira actually noneho iyo level nyine y'amafaranga twari turi munsi yayo bivuze ngo leta yanyishyuraga ama classes so nari muri njyewe natekerezaga ko leta n'ubundi izanyishyurira indege so ama confidence yose nari mfite ibintu byirukaho hasi hejuru hasi hejuru mu minsi nk'itatu nari ndangije ama requirements yose ku aplika kuza ipapuro bikini byose biruzo none dusigara dutegereje process ya leta yuko izana clearance ivuga ngo ndemerewe kwiga indege iyo utari umunyamerika bagusaba clearance ya leta yo muri FBI FBI irakwemerera kuko iriye kwiga indege kubera icyo ari FBI ibikora FBI ni ishinzwe investigation y'aba terrorist ibyo byose byabaye cya gihe kuko ushobora kubyiga ufite indi ufite intention yo kuza nka bya bindi byabaye muri 2001 bagonga ya mazu yabo abantu bayagonze bari barigiye indege muri Amerika bakoze investigation basanga bari so rero kubera iyo breach yabaye hagati y'ibyo byatumye Amerika ikomeza abantu b'abanyamerika ku abena bataranyanyarika kugira ngo ibanze bakorere investigation ihagije nibyo byantindiye FBI ubwo byayitwaye igihe kimwe nicyo kugira ngo ikore clearance ba vetting bamenye ko kwezi bagusubije mu buryo buri positive byagenze gute none bagusubiza ntabwo bagusubiza ngo uzige igihe cyose bagusubiza akakubwira ngo iyo license ya mbere niyo ukwiriye kwiga gusa license ya mbere bavuze ngo nisubira nujya kwiga iyindi uzasubira wongere akandi bushyashya wongere waplike bushyashya ikigo nyine kirabyemeza kigasinya nabo bagasinya iyo urangije ikigo cyemerera cyohereza urupapuro ko warangije kongera ukaplika bushyashya kongera kurunningira screen I mean iriya bita ngo ni background check ariko iyo ntigitinda kubera baba barayiruninze izo nyine nk'ibyumweru nka bingana reka noneho twumve wenda utangiye mu ishuri ry'indege mwiga physics gusa ni physique n'imibare nk'uko babivuga ni icyo umuntu yiga mu ishuri ry'indege ryo gutwara indege so mu buryo bwo kwiga gutwara indege ntabwo arimo physics cyane ni basic physics abafite physics cyane ni abazikora baba ni nyine ba designinga kureba ko ibyo ba designinze koko bikora ibyo bakoze so twebwe muri rwa ruhande du testinga ya physics kikora iyo ba designing nimba baratubwiye ngo baba ari creating this much lift twebwe aba pilota akazi kacu nako gutesting ku ya physics yakoze twerere urumva ko tutiga too much physics ntabwo ari physics nyinshi ubwo rero ni ibiki donc reka mvuge nk'umunsi wa mbere mujya ku ishuri umunsi wa mbere wagiyeyo wagiye muri wowe witeguye ko muri bwiga iki hanyuma ugezeyo mu bwiga iki umunsi wa donc suppose ko abantu barimo ni barakureba ntabwo ari abanyamerika ntabwo ubwo bumenyi bufite namba bakeneye kuba umunsi wa mbere ntabwo sindi kwibuka isomo twize ariko ndibuka ko nyir'ikigo ukuriye iyo department ya aviation yaraje atuha inspiration speech aratubwira ngo this is the right time iki nicyo gihe gikwiriye cyo kuza muri aviation barabakeneye cyane bari predicting abantu bangana gutya bagiye ku retiringa so mwebwe you are in the good shape ngo this is the best year is ever nicyo gihe cyiza cyane cyagezweho muri Amerika cyo gukenera abapilote ibyo rero twese barimo baducanira hanyuma nibuka ko yagiye hanyine haje abantu benshi umunsi wa mbere ntago mwiga haza abantu nyine bari kwinjira ngo njye nigishira isomo niri mfite experience ingana ni umuntu wese wigisha aviation aba afite experience nta muntu bakura hanze umuntu wese uyigisha aba afite experience nta muntu wavuye muri university isanzwe ngo azigisha icyongereza n'icyongereza cyo muri aviation kigishwa n'umuntu ufite experience muri aviation buri muntu wese nta muntu uturuka hanze so bahaje abarimu nyine benshi cyane umwe akajya atubwira icyo akora umunsi wa mbere nyine batwerekana ama requirements bajya bakwerekana ama requirements y'iyo class mugiyemo nyine buri nka nyuma y'isaha ebyiri muhinduranya class cyangwa mugahinduranya abarimu bakakubwira ni class ni these are the babwira ntabwo mwiba babwira ibizakenerwa niba utabifite icyo uwo munsi ni uwo kubishaka so yawe umunsi wa mbere ntabwo twiga n'ayahe masomo rero utunyuriyemo muri make terezo mwiga cyangwa se umuntu ugiye gushaka kuzatwara indege yiga kugeza ayicayemo
akayigurutsa ari babiri cyangwa ari batatu cyangwa ari wenyine sinzi no bishoboka ari menshi donc ashoboka wabasha kubwira abantu umuntu ubwira gutwara indege ni nk'uko umuntu ajya muri driving school y'imodoka bakamwigisha feri bakamwigisha ibigenda gute ok reka tuvuge ndagerageza sinzi ko yose naba yarakeretse nyasomye bigisha iyo bitanga ni navigation navigation ni ugukoresha ikoranabuhanga ryo kugendera mu kirere kubera ntago ari ku butaka bigisha regulations ama regulations agenga indege bigisha systems kuno ibyuma byo mu ndege bikora bigisha katera nama terms menshi aviation bigisha so buri license aba ma license atandukanye so buri license bifite n'ururimi rwayo barabyigisha ururimi rutari icyongereza no ni icyongereza ariko gi cyangwa ibyo bita language ni English ni aviation language niko bayita so like a private baba afite private pilot ground class nyine rya somo nimba rero ni cyari toya bari bifite ama inzira zazo so bararyigisha bityo ni ground ni private pilot ground no bigenda bikomerezaho nk'aho ngaho bigisha electronics bigisha zo mu ndege bigisha air traffic control kuno bakwiriye ku bigisha ama radar bigisha weather ibihe bigisha arizo bita ngo ni meteorology bigisha ni byinshi oya nabyumvise ni byinshi ubwo mugira uburyo bwo kwicara mu ishuri babibabwira mukagira n'uburyo bwa pratique nyabone biba bitandukanye yego hari ugira umwanya wo kwiga muri class kugira n'uwo gupractica ibyo mwiza muri class kubishyira mu bikorwa ubwo se nk'umunsi wa mbere ujya mu ndege kureba kuvuga ngo ugiye kubikora bwa mbere ugiye kureba ukuntu bigenda umuntu afitiye amatsiko iki kuko twebwe byonyine muri Afurika ushobora gusanga hari umuntu ugize imyaka ijana atarakandagira mu ndege ataranayibona uretse kuyibona mu kirere igenda atazi ukuntu binagenda umuntu aba afitiye yahe amatsiko mbere y'uko yinjira mu ndege ari umuntu wabyize so njyewe byari bitandukanye n'abandi twiganye ni njyewe twari abanyafurika babiri nari abanyafurika birabura babiri umwe yari umusirikare akora yari umukanishi w'indege za kajugujugu mu gisirikare urumva ko atandukanye nanjye kandi yaravukiye muri Amerika njyewe bwari ubwa mbere mbonye indege ntoya bwa mbere nimba nko kubwira ngo uruhinja uko ruvuka ruka amaso ya mbere bwari ubwa mbere mbonye nanzi ko abantu bigira kuri bino bidege binini numvaga ari nk'ibi bidege tubona bya Boeing binini nyine muri abasanga nawe umeze nkanjye njye numvaga nyine barujyamo oya ni akadege kangana na taxi kangana na taxi kaba kajyamo abantu bane umushoferi n'umutero hano n'umwarimu batwara kajya kajyamo abantu bane gusa kakaguruka karanahinda cyane kurusha zino nini so rero byarantangaje nara niyi ni indege za nayo nimba sinzi ko nabisobanura ariko ni nko kubumburwa amaso bwa mbere so rero umwarimu wanyigishije ibyo ntiyari abimenye nk'uko ngemeze yatekereje ko nanjye mfite nk'experience nk'iy'abandi abandi twiganye ababyeyi babo ni abapilote uretse nubwo ari abapilote bakomoka imiryango y'abapilote indege bazitwara bafite imyaka 14 13 9 hari indege kuyiga yababawe n'ubundi azi beze yababawe ayitwara kurusha ndagira n'umwarimu so rero njye byarantangaje kubona akadege gato arumiwe so tukagezemo isuwe narimo ntitira urabona hari ukuntu amaguru atitira gutya ukumva nyine ntari no gufata hasi icyantitije cyane ni ukuntu bakakije karasakuza karahinda cyane aka kantu karatuguruka nako nyine kara ntabwo wabyumva keretse ubigeze keretse ubyicaye ukumva ukagiye kugutumbagirana mu kirere atari bya bidege binini umenyere byari ibitangaza nkinjiramo so wa mwarimu wanjye he assumed ngo nzi gutwara cyangwa nzi ibyo ngiye gukora nibura hari ide ufite kandi ikintu cyose ndi kubona ni ubwa mbere nkibonye nuno ntabyumve urabona icyamutangaje cyane iyo ufite umwarimu wawe ubona umuntu yagira umwarimu we ku giti cye yarambajije ngo
anyina aguhamagara mbere ko ishuri ritangira muzahure mu mbonane mumenyane mbere ko mutangira arambaza se waba ufite kintu wapi wafite kintu wapi ibyo se ndabikeneye arambaza ngo waba ufite kuteri zo mu ndege namwe mufite amabits urabona aya mabits yo kumva muziki yo kumva muziki ngo ni ziriya se aravuga wapi ntagari ziriya none se ndazigura he anyereka guziko naze ndazigura ikintu cyose cyo muri aviation kitwaye aviation kirahenda kubi sinamubwiye nta ziriya zo muri elite hoteli zigura ngahe izo mfite zigura 200,000 cy'amadolari izo njye nambara miliyoni irenga yakureye ku iteye izo nambara njye ni 200,000 ariko ibintu birahenda kweri ikintu cyose gitwaye aviation ariko izo natangiriyeho zari iziwe yari yantije zaguraga idolari 100 twatangiye two kwegera yari afite kasipeya ko kuzahereza abantu batazifite ama logbook niba nkubwiye ngo nari mvutse bundi bushyashya tawuzeti so rero ibintu byose yambereye umuntu mwiza cyane rimwe na rimwe ariko ntabwo ari inshuro zose hanyuma se iyo umuntu atangiye kwiga gutwara indege babyumvise ibyo wamugani wabinyuzemo muri make amasomo mwiga n'iki kirere kumenya uburyo ibihe bihinduka n'iki ntabwo wabisubira nk'uko n'ubundi ni byinshi cyane umuntu ugiye gutwara bwa mbere bamwereka ukuntu indege bayatsa bamwereka ukuntu we warayatsa bigenda gute ntabibaza se kuriya imodoka bakata urufunguzo bagakata ikaka ni buto bakanda byakugendekeye gute terezo hari abajenere baba barakuze bashaka gutwara indege umuntu wese wakuze ashaka gutwara indege iyo dream akomeza ayigumana bizakunda igihe kizagera bizakunda kwatsa indege biratandukanye no kwatsa imodoka gushyira mu rufunguzo kwatsa ni ibintu bigoranye ubanza gushyiramo lisansi bitandukanye ugafungura kandi bita ngo ni throttle akuka kugira ngo nyine lisansi ize guhura na oxygene muri conversion chamber kugira ngo amacylinders aze guturuna kugira ngo byake noneho ugatagetinga icyarimwe nyine ignition ukayatsa kugira ngo ntutwike ignition uze gutagetinga ko niyumva spark ifashe uyirekure and then ushyiremo lisansi y'indege ni lisansi nijyamo ugabanya umuriro ni ibintu bigoye rero ibintu nzi gukora ahantu hamwe umuntu akanda injini igatangira ubwo byonyine kugira ngo kwatsa ni isomo umuntu akanda ni isomo ubwaryo ni waryiga nk'icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri kwatsa indege gusa kandi ntabwo uryiga ngo uhite urifata mu mutwe ukomeza ukurikiza procedure ntabwo mu bintu by'indege bemera kuburoka ibintu gufata mu mutwe kubifata kubera abantu bakora ama mistake gutyo so uba ufite checklist hariyo bita ngo ni memory items urazifata mu mutwe ariko you have to refer back to checklist you know ufite kuza wihuta ukatugira ibintu byose ugasanga wibagiye ibintu byinshi kubera ufite ibintu byinshi ugomba gukora so ntabwo babyemera urabikora ariko ukaza kunyura kuri ya memory item ukabisubiramo byose ugasanga niko bimeze kumesa urimo uratubwira nkaho hari ibintu bisanzwe ariko birakaze Trezor urabona ukuntu yayipinze n'ibi bikaze hanyuma Trezor nk'umunyafurika by'umwihariko utwara indege muri Amerika hari abajene nshaka ko inspiringa nabo tukagira abanyarwanda b'abapilote bajya kubyiga uraza no kutubwira process yo umuntu yashobora kujyayo akabyiga nta bushobozi ariko afite ubumenyi bigashoboka kuri muri abubwira ngo bagume ku nzozi zabo bazigumane mu mutwe hanyuma se kugera indege ihagurutse umuntu agiye kuyihagurutsa bigenda biti hari umutipe ufotora indege we yabyize bike duheruka kuganira nawe twa Cyril Ndegeya nawe ni umuhanga muri byo ariko kumva mu buryo buri practico twakora umuntu asoma cyangwa akareba videwo bakubwira bati bigenda gutya na gutya ariko we ntabwo atwara indege kugera indege ihagurutse umuntu abigenza ate ubwo twata tugeze hehe bamaze kukwereka ubuntu yatsi wacheka inzu ibintu byose imyaka iranze so wavuganye n'abantu wemerewe kugenda so kugira ngo yatsi igende nyine ugomba gusaba uruhushya bitewe n'aho uri hari ibibuga biba biri controlled bivuze ngo bifite wa muntu ubone muri kaka
kakanara nimba ari akanara n'umunara bahita ngo ni control tower nyine bakakwemerera tuvuge kiri kugenda bakwemerera kuvuga ngo uri nko mu kibugano urugero hariya bita sinzi niba bahita muri parking ntabyo nzi nanjye nibo ndabaza ngo utabizi nyine kuriya mu kibuga hari ibitegereje abagenzi hari ziba ziri hirya ahantu kure nazo ziri mu byo umuntu atamenya ntabwo wemerewe kuba wakora muvomi iyo ariyo yose muri control tower batagwaye uburenganzira no hari izo bita ngo ni movement area n'izindi bita ngo ni non-movement area hari awemerewe kugenda udasabye uruhushya hari nawe awemerewe kutagenda so twe duhere kwaho uruhushya baruguhaye aho uruhushya baruguhaye baruguhaye so haba hari haba hashushanyije imihanda imirongo unyura indege ipine rigomba kunyura ry'imbere wa murongo n'icyo rikurikira n'ibyapa n'umuntu w'umuhondo w'umuhondo uriye n'uwo ku butaka na n'ibyapa bikwereka aho ugiye uwo murongo iyo uri hejuru mu ndege ubure uko mbabona ari kure iyo uri hafi urabibona urabibona iyo uri hafi kubera uri hejuru wa murongo nta n'uwo ukeneye kumenya nushaka kuba hari icyando ntacyo bikubwiye wa wundi ukenera iyo uri hasi so indege ku butaka iyoborwa n'amaguru n'amaguru nk'uko imodoka tuyitwara no biratandukanye kuyoborwa urana taregisiyo n'amaguru mu ndege n'amaguru bya bindi ubona bimeze gutya ntacyo bikora ku itaka ntacyo bikora ntabwo byagufasha gukata tubivuge gutyo ariko bifite icyo bikora ariko ntibyagufasha gukata donko iyo irimo iragenda muri driving hasi ni ibirenge biba bibi ni ibirenge biyobora buriya uri kubona kuzenguruka n'amaguru aba ari kuyitwara ishaka ujya ibumoso kandagira ibumoso ushaka ujya iburyo kandagira iburyo unareba na feri ariko iracye iri mu maguru na feri byombi biri kuri bazita ngo ni peros excuse me so ya so iyo ari ubwa mbere mama we ubu uri guhondahonda ujya unanirwa no gukurikira umurongo uri kubona imbere uri muri izi ni izina ry'imana biragunanira gukurikira umurongo munini w'ureba imbere yawe ariko ibyo byose ni part of learning experience umwarimu ntajya aseka umunyeshuri ngende kwiseka ariko ari umunyeshuri sinjye museka nanjye nakwiseka ntabwo uri guseka amaguru aba ari gutitira ntuba uri kumenya n'ukuguru uri gukoresha n'utari umwarimu nyine aragufasha kugira ngo utagonga ibikuta cyangwa izindi ndege muba muri kunyuranamo ubwo kugera ihagurutse hari ibyo nk'umupilote nyine wabitubwira bigenda bite kugira ngo ufate ikirere ugende nyine uve ku butaka so nyine ubwo warabyize uri umuhanga mu gutwara indege watangiye kubimenya bigenda gute so kuko nyine natangiye nkubwira ngo there is a movement area na non-movement area ya movement area yo kugenda ku itaka iyo ugeze hafi ya wa muhanda zihagurukiraho bawita ngo ni runway iyo ugeze hafi ya runway haba hari imirongo ibiri iri solid itakwemerera kuharenga bataraguha uruhushya igihe icyo kibuga gifite iyo bita ngo ni control tower so rero aho ugiye baba hasi so rero urababwira ko witeguye kugenda iyo barakubwira ngo yes cyangwa no bikurikiranyije nimba hari n'abandi bari kuza kwitura aho ngaho bikurikiranyije na runways zihari so barakwemerera yes so barakubwira ngo you are cleared to go cyangwa nyine ukinjira ariko ntabwo bavuga ngo nitwe bakoresha aviation baragira ngo you cleared for take off so uri cleared for take off bamenye ko advance umuriro indege yagera kuri rotation speed igahaguruka ugaca hanyuma se ya radiyo muba mukominikaho nabo muri control tower mutandukana ryari murakomezanya kugeza iyo ugiye biterwa n'aho ugiye urugero uvuye hano i Kigali ugiye Qatar so zigiye zigira radius zigarukiramo hano nka signal zigira aho zigarukira iyo ugiye kuharenga aho igarukira baguhereza abakurikira ikirere kigena nyine abantu bagenda bakiyobora n'abandi ntabwo aribo bakuyobora aho ugiye reka ngusome ikintu nacyo ngisobanura ntabwo aribo bakuyobora aho ugiye kubera uba ufite GPS uba uzi n'aho ugiye ibyo gusa baragukurikirana mu yandi magambo baba bareba ahantu ugeze gusa ubundi akazi ka air traffic control ni uku separatinga traffic mu kirere separate traffic to separate kugira ngo batagongana niko kazi kabo ariko buri umwe aba aziyagiye iyo wayobyigiye kubera abahazi
bagufasha kukuyobora ariko the main job bishobora kubaho ko umuntu ugiye nka Qatar wenda ugasanga uri muragana muri za Maroc neza cyane birabarayoba cyane ariko izi ndege nini ntago ziyoba kubera zifite great technology ntago ziyoba ariko ukiri umunyeshuri tuvuga ndi kuvuga mu rwego rw'umunyeshuri barayoba cyane urayoba se ngwino urebe ariko barabigufasha iyo wabifashishije iyo utabifashije ntibagufasha kubera you have to tune in on my radio ugomba kuba uri kuvugana nabo kugira ngo bagufashe utabikoze ntacyo babwira donc pilote ni we wimenyera inzira y'ahantu agiye ntabwo bagenda kugira ngo nyurahanyura ha oya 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 kirere haba imihanda ibiti imihanda burasa hano hejuru harimo imihanda ntigaragara igaragara muri system muri system muri GPS coordinates iba ubona ifite GPS nziza niyo udafite GPS ukoresha izo bita ngo ni NDBs cyangwa VORs ni amasignali nk'uko urabona hariya hari iminara ibiri kuko n'amapoto abiri haba hariho imigozi yahuza haba amasignali ahuza nk'ama VOR ukurikira izo signals urimo urabona indege yawe iba yemerewe ku receiving izo signals ukazikurikira iyo uzi kuzikoresha ibintu byose ni ukubyiga ariko numva ibintu ari hatarira hanyuma se Terezo bwa mbere ugurutse indege urabyibuka ku giti cyawe mwarimo akubwira ati njye nyine nawe can take off urabyibuka ndabyibuka ujya kugendekeye gute umunsi wa mbere wawe umunsi wa mbere mu kirere uri wenyine ugiye njye nyine iyo bayita ni solo flight actually niyo yari the best flight of my life niyo yari flight ya mbere nziza mu buzima bwanjye arakubwira ubuzima bwawe niwe ufite mu maboko yawe yewe tata ni wowe ubufite uteye ubwoba rero kugira nyine akwemerera urugendo wenyine aba afite confidence muri wowe nawe uba ufite confidence muri wowe ntuzi niwe ushaka kwica se kandi you have to prove him ugomba kumwemeza ko yuko ubishoboye uramutwara yifashe gutya ntakina kubwira nashaka ase yisinzirize cyangwa ajye kuri telefone ibintu bikore byose nyine nk'aho atarimo inshuro yashatse yifuza kuwe iwe kubera uburenganzira bw'uba safe n'ubwiwe yumva muri uwo mutima utamuhamanya yuko uri safe ntakwemerera kugenda ariko nyine igihe cyaratinze kiragera umunsi cyageze rero yarakubwiye ati amagara yawe ngayo urayafata yarambwiye ntabwo yambwiye gutyo yambwiye ngo I trust you and I believe in you ngo make me proud wow mundi turabanza turagenda njye nawe rimwe kabiri rya gatatu araza avamo indege yayisize yarayizi turayizimya nyine tumwereka ko ushobora no kuyatsa wenyine ndayatsa njye nyine umuryango ndawukinga arambwira ngo turabona na minota mike undi kirere yari umuntu munini cyane indege yahagurutse nk'umuyaga nk'ubusa nyine kubera ibya biro byo nta byari birimo numvije nk'akayaga uravugutse ndagiye karabaye nciye byari is the best it's the best feeling somebody can ever have uragenda ntabwo wayisobanurira undi muntu keretse wenyine ayirimo iyo feeling uragenda uragaruka ndagenda nditura ubwa mbere witura inshuro eshatu ukongera ukayiha umuriro bwa kabiri bwa gatatu ukaza ugaparika ukazimya indege akaza akagufelisita bagira umuco wo guca ishati yawe inyuma bahita bayica arayica akandika amazina yawe n'itariki wakoze iyo bita ni solo flight akayimanika muri ofisi ye ku munyeshuri we nyine byaciyemo none se Terezo kugira ngo umuntu ahabwe lisansi yo gutwara indege sinzi wera niba zigira ibyiciro uraza kudusobanurira bimutwara nk'igihe kingana iki mu bijyanye n'amasomo nyine yigishwa so hari uburyo bubiri bwo kwiga indege ufite kutayiga muri kaminuza ukayiga nk'umwuga nko kwiga imodoka byose birashoboka so igihe bimutwara bikurikirana n'igihe afata ari kuyiga indege uyize isomo uyu munsi ukamara iminsi itatu ari ubwa mbere ukamara iminsi itatu ujya ugaruka nta n'ikintu na kimwe wibuka bijya heza nanjye nawe nta kintu wibuka ujya uza nta kantu na gato wibuka kwiga indege ni uguhozaho ukiga uyu munsi ugasiba ejo ugasubiramo ugasiba ejo utabikoze amafaranga yawe waba uriyo twikira ubusa ntabyo guhozaho
ntacyo byagizakumarira. Wowe kugitikira byagutwaye gihe kingana iki? Byantwaye gihe tari gito kandi kitari kinini cyane bikurikiranye n'abandi. Ngi cyangoye ntago ari ugutwara cyane. Cyangoye ni ururimi. Icyongereza, Igifaransa? No, urwa rurimi rwabo bakoresha. So iyo bakubwije interuro ugomba kuyibasubirira nk'uko bayivuze. Ubwo ni communication mu ndege. Yo mu ndege. Akweme akubwira interuro ukayisubiramo nk'uko yayivuze kugira ngo akwemerere kujya mugende. Je kugira ngo ntihagire ikiba. Kwa kuyisubiramo ubushizeho ni nkasinye. Uvuze ngo nabyemeye ibyo ambwiye ngiye kubikora nk'uko abivuze. E ni ukuvuga ngo bakubwiye bati wenda ubu ngubu nta kibazo tayari wagenda. Akubwiye ngo you cleared for take off. Nturisubiremo. Ubwo usubiramo guki? Ujye umubwira ngo I'm cleared for take off. Ujye uvuga urabona plaque y'imodoka indege zigira izo bita ngo ni N number bikurikirana n'igihugu. Ujye usubiramo ya N number yawe kugira ngo amenye ko ari wowe atari undi ubisubiyemo utari wowe. System yinjiriwe. Ugasanga undi avuze ama instructions zawe kandi atari we. Noneho wisubiramo ya N number warangiza kuyisubiramo ukavuga ngo I'm cleared for take off. Abantu bose bambaye mukuteri baba bari kumva ibintu muvugana mwese kandi biba biri recorded. Ibintu muvugana biba biri recorded. So hageze ikiba investigation ihera kuri ya recording. Kugenda bakurikirana icyabaye. Utari subiyemo ntabwo wemerewe taking off. You taking off. Ubu ibyiza iyo bita ngo ni violation of the regs. Baraguhana. Aha. Ntabwo wabikora nawe. None se iyo communication ni ukuvuga ngo buri kintu akubwiye ni nka signature ushyiraho ugahita umusubiza mu wundi ubisubiramo uko yabivuze. Nimuvuze ngo ngende nzanire iriya ntebe usubiramo ngo ngiye kuzanira ntebe cyangwa se wabwira uti ndi hafi kurandinga nabwo bakubwiye bati uri hafi kurandinga barakubwira ngo you clear to land bajya iyo bavuzaga ngo you clear to land ajya avuga na runway kubera tuvuge ngo hari imihanda ama runway menshi usubiramo na runway you clear to land 17 right uvuga ngo you clear to land ukibeki ugakora mistake ukavuga ngo 17 left ari subiramo no negative you are clear to land 17 right 17 right ugasubiramo you are clear to land 17 right. Ntabwo bashobora kuba bavuga ururimi utumva cyangwa icyongereza kigoye twumva accent y'abanyamerika itandukanye icyongereza twiga twebwe usanga nta n'icyongereza tuba twarize. Ubwo iyo icyongereza cyawe kiri hasi icyo bo bavuga bigenda gute? Icyo nyine nicyo kibazo nari narageze. Ntabwo ari icyongereza kiri hasi n'ayo magambo ari technical ariko ubu nyine ntabwo bishoboka ntabwo byararangiye. Ubu nanjye ndabyigisha kubivuga. Trezor inkuru yawe irashimishije kabisa. Kabona umuje n'ungana gutyo twari indege. Byagutwaye imyaka ingahe ntago wabimbwiye? Byantwaye imyaka ine. Imyaka ine. Ugisoza mwarimu yagusinyeho ubwo habasigaye iki kugira ngo ujye gutwara noneho? So uri kwiga nabwo uri gutwara. Sinzi icyo washatse kuvuga ngo. Doko kuvuga ngo ubu noneho ntago uri mu ishuri ugiye gutwara. Ngo bigusaba? Bigusaba iki? Donko mwarimu yarabibonye ishuri ryarabyemeje buri kintu cyose warabimenye nyuma yaho bigenda. So ngusobanurire gato kugira ngo bize kutworohera. None nge ndi n'umwarimu ngisha n'indege. Umwe urabyigiye? Nge ndigisha gutwara indege. So iyo urangije nyine uri umunyeshuri bigusaba kubona akazi nyine. Ibyangombwa bibona akazi uba ufite ni kwakurangiza neza bazita ngo ni license wazibonye. License? Kugenda rero baguha akazi bisaba experience experience y'abapilot bayibarira mu masaha umaze utwara. Ntabwo ari umwanya umaranye license. Ni amasaha umaze utwara. Ni amasaha umaze mu kirere. Umaze mu kirere. Ubwo umaze nk'umwaka. Amasaha donko. Reka tubare wenda amasaha 400. Buri experience cyane. Cyane ariko. Ufite experience. Uburenze. Waba ufite experience ihagije. Ariko. Mu ndege itwara. Iyo ariyo. Indege ntabwo ari nk'imodoka ngo urava muri iyi modoka uhita winjira mu yindi. Reka. Baguhereza indi kose itandukanye. Ni ukuvuga wowe uwo mukiye ubundi bushyashya. Uwo mukiye cyiciro cy'indege nyine. Nyine ngiye ntwara commercial. Indege z'abagenzi. Ni cyo cyiciro cya nyuma kiba. Bivuze ngo nta kindi gisigaye hejuru. Ntacyo. Neza kubivuga wabyoroheje. Impamvu byoroshya ni ukugira ngo abari kundeba babone ko byoroshye.
birakomeye kubera uzise ibikomeje bituma abantu bacika intege bigatuma batabyiga kandi koko birashoboka so ibyo nashoboye nabo babishoboka none se mu ndege wenda ndege iri commercial ikora transport mu kirere itwara abagenzi cyangwa ibicuruzwa cyangwa imizigo iyo ariyo yose ushobora kuyitwara uri wenyine biremewe cyangwa hari imibare abapilote bagomba kuba mubare runaka abapilote bagomba kuba ari mu ndege ntago byemewe witwara muri babiri witwara muri babiri muri babiri kubera iki impamvu ni iyi ndakeka ko impamvu ari safety muri babiri biragoye ko mukora ikosa rimwe icyarimwe mwembi mukarihuza ikosa rimwe biragoye njye nawe twicaranye tuzi ibyo turi gukora ngakora ikosa nawe ukaribona ko atari ikosa biragoye bibaho ariko less chances so niyo mpamvu kubera ufite ubuzima bw'abantu none se tuvuge ngo urwaye ugize ikibazo ukaba incapacitated muri cockpit who else is gonna save the day umugenzi wawe ya saving the day none se uri wenyine niyo mpamvu none se buri kintu cyose mugenda mukivuganaho cyangwa ashobora gufata sinzira gatoya ukabisigaramo haraka gambo keza kaba muri commercial aviation zitwara abagenzi ngo there is no secret muri cockpit ariko ngo nta secret ntabanga muri cockpit icyo uri gutekereza urakimubwira n'icyo ari gutekereza ukakikubwira donc buri kintu cyose mugomba kukivugana mugomba kuba muri kuri same page muri same page since when I go donc kuba mwumva ibintu kimwe mubyemeranyaho muri communication yo hasi n'abari ku butaka sinzi niba muvugana nabo hasi gusa cyangwa nabo mu kirere harahandi hano mu muvugana ni mwembi cyangwa n'umwe so umwe ni ushinzwe kuvuga undi ushinzwe kuba ari gutwara iyo utumwe atari gutwara undi abari kuvuga mugenda donc ntushobora kuba urimo utwaye ngo unavuga keretse uri wenyine donc ubwo navuga muri za commercial mukora nyine uri gutwara ntabwo abari uri kuvuga wavugana nabo hasi akakubwira mwembi icyarimwe mubyumvira icyarimwe ibyo abantu bavuze nibyo uvuze nawe arabyumva nibyo avuze nawe urabyumva nibyo bahasi bavuze mwese mubyumvira icyarimwe iyo communication ni yakuderanja oya so bambwiye ngo ukate iburyo doko ntabwo ari buri segonda ntabwo ari buri kanya ntabwo ari buri kanya iyo uri hafi ikibuga ni hafi ari buri kanya ntabwo ari wowe uri kuvuga wenyine abari abantu benshi bari kuvuga abantu benshi bari kuza abandi bava hasi nyariko buri communication uri ku kibuga ubiyumva ntabwo ari buri ku kibuga bitewe na phase of flight turimo nimba ugiye gutekinga off excuse me iyo ugiye gutekinga off wumva abandi bagiye gutekinga off n'abandi bagiye kurending kubera iyo uri kumva ntabwo wumva wowe gusa wumva n'abandi bagukikije kugira ngo mutagongana uri gutekereza n'abandi nubwo ari wowe uri kwitekerereza uri gutekereza nawe wumva kugira ngo nanone nawe ube safe kandi ntugire ibikuderanja hagomba kuba hari uburyo ari wowe wenyine ufite channel muvuganiraho kugira ngo utaza ku kubera biragoye kugira ngo ubone indege mu kirere irimo kaba kagaragara ari gato kandi ari nini cyane ariko bibaho ko ubona indege nawe utwaye indege ikaguca hejuru urakabona ari runini cyangwa gato urakabona kaguca hejuru ntushobora kwikanga baba babikumenyesheje batera umuntu ugiye kuguca hejuru agiye guca hejuru ari hano nana tubwira n'umubona iyo utamubonye baraguhindurira altitude cyangwa direction kugira ngo tazagira mistake mu kagongana ni iki gitera umuntu ubwoba iyo atwaye indege yari mu kirere urumva communication sinzi iri mu muryango mpamvu mukivugana cyangwa iki ntabwo nzi niba wenda ukuntu ugenda ku bapilote ushobora gusanga ari access mugira abandi batagera mu ndege ni iki gitera ubwoba cyangwa kiguhangayikisha ntacyo kubera iki udahangayika kandi abantu benshi barumva bahangayitse niyo indege irandinze benshi barabyina bakishima njye I feel more safe kugenda mu ndege kurusha mu modoka njyanye ndetse abantu bahana umunyenga ngo namuhaye umunyenga ngo abakata mu mujyi kugira ngo yige imodoka mu ndege bibaho kuba umuntu umunyenga iyo utari kwiga uri gutwara indege bisanzwe uri kujya ifite iyo ujya kubera nakubwiye ikirere kirakontororwa ntabwo ukwiriye nyine kugikoreramo akavuyo ufite umuhanda wawe bose bazi abantu bose abari hasi n'abari hejuru haba harimo n'abandi bapilote so ntabwo ukwiriye nyine kwifata gushatse ni umwana straight umupilote ni ibiki yitwararika mbere yuko atekinga ofu
mbere yuko ava ku butaka cyangwa se mbere yuko yinjira no muri aeroport kugira ngo ajye mu kazi ni ibiki donc hari uburyo societe yendo ukorera gukontrola kugira ngo baze kumenya ubuzima bwawe mu kirere bigenda gute mbere yuko umuntu atangira akazi no hari zo bita ni self assessment no kwewe ku giti cyawe uri measuring ukamenya nimba umeze neza utaraye wanyoye ufite hangover cyangwa uri high I don't know nyine wo kumva ubuzima bwawe buri safe yo kugira ngo ugende ni self assessment wariye umeze neza ntago utangiye kujya gutekereza ibiryo utwaye kiraza gutwara indege ishonje yeah kirazira actually kirazira kubera you don't have the full focus if it inzara bundi ari ama focus amwe losing utangiye gutekereza ibiryo mu critical phase of flight nyine ibintu byagakwiriye gupenga more attention ntubihe attention bikagucaho utabibona so we have to eat before we go ukaba don kuri self assessment ya wenyine urabyi self wo nta checking wakora so ya iyo bagiye kuguha akazi zo checking zose barazikora bagwereza iyo bita on clearance uri umu professional uri umuntu mukuru utwaye abantu ntibagukekera yuko nyine uzakora ibintu biri stupid and kandi nta nubwo bari wowe gusa ufite crew y'abandi Haguri wenyine ufite crew y'abandi muri kumwe babandi bakora mu ndege n'abandi n'undi mwicaranye muraganira mbere yuko mu akazi gatangira muraganira mukamenyana kubera muba mutandukanye muba mutazanye n'ubwa mbere muhuye kubera ngiye mpora n'abantu bashyashya sindabona n'umuntu kabiri ntituratwara n'umuntu kabiri mazi adufite abapilote barenga 600 muri kampani yacu sindahura n'umuntu kabiri buri trip iba ari umuntu mushyashya so muramenyana nimba nta ufite ikibazo mukabwirana urugenzi ikintu rureshya ibyo muri buhure nabyo hari nimba ufite ikibazo umuntu amenya ibiri bumubeho mu nzira ndavuga ubwo ikirere uko kimeze n'iki byose atarahaguruka yego rwose urabimenya bagita ngo ni weather forecast babikwereka mbere ubizi kabisa ujya no kuva mu rwa abimenya ndeka ikindi niko kazi kawe ubwo hari na map umuntu aba afite mu ndege atwaye byose murabanza mukabiganira mugahana ibitekerezo cyangwa nta gitekerezo gishya mushyiraho ku bintu mugiye gukora so reka nkurugero rwiza nge nawe tugiye ku kazi ntakuzi nawe utanze tuzi urugenzi tugiyemo nge ndareba ukuntu hameze nawe urareba ukuntu hameze none iyo muhageze buri umwe atavuga nabonye hameze neza nabonye hameze gutya na gutya mwese nyine kuva mwese mwabirebye kubera ariko kazi kandi ntabwo muhumuziranye ntabwo muhumuziranye ubwa mbere umubonye ariko nyine hari iyo bita ngo ni standard and procedures mwese muzi ibyo gukora you're grown and professional nta uri buza n'ibigambo nta uvuga amagambo adakwiriye kuvuga mu gihe kitakwiriye muriganaho mufite nimushaka ntimunaganire gusa ukora akazi kawe biba ngombwa iyo ufite mugenzi wawe uri open mukaganira kubera hari umwanya nyine mumara muremure mutari gutwara mujese mu monitoring ukuntu ibintu biri kugenda ubwo iyo mudatwaye indege batwawe nande autopilot ubwo nibyo ni autopilot ni computer ikwiriye gutwara indege uko ikwiriye kugenda utayitwaye wowe bibaho se bibaho tureze dusobanurire gatoya dukoreshwa ko wowe nawe mwaba mwicaye neza cyane autopilot actually itwara indege neza kurusha nawe ubwo ni mu kihe gihe biba byagenze gute so urabona utwaye indege wowe utafite autopilot birugusaba kukomeza gukomeza ukora correction you know komeza ni tuvuze ngo umuyaguri kuyitwara hano bidasaba ko ugenda uyigarura hino gutya nyine du correction duzona ariko yonyine yitwaye wa muyaguri yigize yonyine irihengeka ikitwa ineza ikampasering neza bikurikirana n'ikirere uko kimeze so mbiye magambo it helps it relieves sinabisunga kuno byumva ikorohereza akazi igatuma ukora ibindi kubera gutwara ntabwo aricyo gikenewe cyane hari ibindi hari planning muraplaninga aho mugiye muramenya ukuntu mwitura muramenya ababakira murabavugisha byose bikenewe umuntu ubikora atari gutwara none se iyo mudatwaye se mu mwize sisiteme itwaye indege murayizera ariko muyi double check that's niyo mpamvu muri kuyi monitoring edo ko mu muntu ukora monitoring mwicariye wicariye tu irebera ko speed itarenga cyangwa igabanyuke ukagenda ureba utuntu nk'utwo nyine nimba itayoba ngiye ureba ko itayoba ariko n'ubundi ntibiri buyobe ariko nyine urabireba ko itari buyobe hari igihe nyine sisiteme akantu kayitrigeringa gutya ikavaho
aba ari abantu bakoze impanuka bayizeye gutyo urabona nk'ubu nkunama nka bumpinga nk'igitugu ya oropale rikavaho nk'ubimenye ko yavuye wo nyine kubera kuyirelyinga cyane oropale ugategereza ko iri gukora bya bindi wayitegetse gukora nk'ubimenye ko yabivuye nene ugasanga abantu bakoze impanuka ariko nyine you monitor that. Wenda n'urugero mfite urugendo rw'amasaha 10 muri kuri altitude wenda ibirometero 100 altitude imwe itari buhinduke mushobora kumara nk'iminota ingahe yitwaye yitwara igihe cyose amasaha yose ntabwo bishoboka ndajaji ntabwo bishoboka hari altitude geraho hari altitude geraho rero kugira ko bidashoboka kandi igihe ntatwara indege birashoboka hari altitude geraho ukaba utemerewe kugenda nta oropale dufite okay abapilote bamaze igihe kinini babasaza bafite experience nini cyane b'abanyabwenge bakunze kwitwarisha amaboko natwe b'abasore kubera tuba tukiva muri training ari byo gusa twakoresheje natwe dukunda gukoresha oropale ariko bira varies a person to person bitandukana n'umuntu n'undi so ugihaguruka hari altitude wemerewe kuyi turn it on kuyishyira utanayishyizeho hari utagomba kurenga gukomeza kuyi hand flying bikagusaba gushyiraho oropale oropale making indege more comfortable kurusha wowe kuyitwara ubwo ni ukuvuga ngo rura rugendo rwose indege ikora iba yitwaye mu yandi magambo uko icyo monitoring kuko system ikora neza cyane hari n'indege zi landing azonyine ntabwo bishoboka izi ndege nini cyane hari igihe ikirere kiba kibi cyane kikarenga visibility requirements ku buryo utari kubona na runway na muhanda ugiye kwitura indege iritura yonyine ubwo se ni ukuvuga ngo cya gihe hari nk'ibicu byinshi cyane udashobora kureba utabona na hasi n'umuhanda utawubona ugiye kwituramo muri wowe mu mutima bemeze gutura ni ukuvuga indege iritwaye system you trust the system iranakubarira ngo 200 100 iri kukubarira amafiti burangu ikore hasi harabura metero ijana harabura zi bayabara mu mafiti mama fit 50 40 30 ikakubwira ngo retard ugamuriro ukawuzimya intera ukumva amapine hasi birashoboka izi ndege zirakarandinga ari ubwo wowe nta udakoze icyo uyikorera ikubwira ngo retard ibikubwira ngo umuriro umaremo wose ikoresha amapine ibi nyine igiye kwita yitura itizamura n'izuba neza cyane nyine ibira kangitse nimba ari gukangika biteye ubwoba ariko birabibaho barabikora cyane mu bigo ariko biteye imbere yabona n'inzu yuko amara y'amasaha 20 atwaye kabisa kontorora buri kintu cyose ntabwo byashoboka bisaba mu gukoresha umutwe cyane ntabwo wazabivamo donko ni monitoring system kureba ko buri kantu kari gukora ibyo kagomba gukora wenda tugana ku musozo tuva mu buryo bw'ubiri tekniko mu ndege turezo ndashaka ko utumara amatsiko mu ndege muri hariya ya pilots baba bicaye haba ari utuntu twinshi cyane haba ari utuntu sinzi niba tugira umubare turiya tuntu umuntu abadufite mu mutwe buri kantu uzi ikintu ugakora ntabwo udufite mu mutwe kubera nyine nk'uko tuvuze ni twinshi ufite ibyangombwa mu mutwe ibyo udakenera byangombwa uba ufite igitabo kibikubwira iyo bibaye ngombwa kubikoresha kikubwira ni ukuvuga ngo ibikenewe ubu ubizi byose aho biri usanga igishobora kugutungura cyangwa umaze nk'imyaka 5 utakenera akantu ukagakenera kubera yuko bibaye ngombwa birashoboka iki ni cyo bita ni emergency situation iyo wageze muri emergency yabigusaba kujya mu ikaye ziba ziri aho ukareba icyo gukora ukakubwira amabuto utari wakanda nyine ukayakanda aha mwabyumvise abantu bafite inzozi zo gutwara indege nibura mwumvise ni akantu gato cyane Trezor abahaye kubera yuko nawe yamaze imyaka 4 abyiga umunsi ku munsi aricyo kintu yiga ariko yavuze ngo biroroshye nubwo wenda hari aho namubwiye nti birakomeye ntabwo bishoboka ariko byari blague birashoboka biroroshye kubera yuko Trezor yarabikoze kandi ni umunyafurika ukorera iyo sosiyete abantu bashobora gutekereza yuko Trezor urumva yaje kubifatira urumva ntabwo bishoboka turabiza abanyarwanda baba hariya cyangwa se turabiza abanyafurika utuzi bakora Trezor ukorera ikihe kigo company yacu yitwa Sky West
Okay. Terezo, umuntu ufite izo nzozi rero biramusaba iki kugira ngo zibe impamo? Biramusaba ko muvugana kuri telefone, biramusaba ko abigenza ate umuntu ufite inzozi zo gutwara indege kandi akaba abonye inkuru yawe, akaba yumvise ukuntu bigenda, ukuntu wabyinjiyemo, ibitekerezo wamuha cyangwa inama wamugira ni iye? Njyewe se bikurikirana n'aho uri. Ari hano i Kigali mu Rwanda cyangwa ari mu cyaro ahantu kure mu ntara? Sinzi nimba hari ikigo cy'indege kigisha indege hano. Ndumva nta ntacyo. So noneho kugira ngo ubigereho uri hano mu Rwanda kandi urashaka kuzatwara indege, ushaka kuzatwara indege, hari uburyo bubiri cyangwa butatu. Nuko ikigo gishingwa hano kigisha indege, ukazigira hano. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Uburyo bwa mbere gishobora gushingwa, ariko bizagerwaho. Ntago bigoye cyane actually. Bishobora ntago bigoye pe, biroroshye. Leta ishobora kudushingira ikigo cyangwa abantu prive nabwo tugashinga ikigo, abantu bigenga tugashinga ikigo cyacu tukigisha. Birashoboka nabyo, nta bikomeye birimo. Bidabaye hano iyo nta opportunity y'icyo ushaka gukora mu gihugu ihari, uva muri icyo gihugu ukajya mu kindi aho ziri akaba ari uzisanga. Ikijyanye n'amafaranga mu buryo buri financial, birahenze cyane koko cyangwa bihenda bikurikiranye n'uwo uriwe? Njye mfite kukubwira ngo birahenze ariko kuri we bidahenze. Uwo muntu ni umunyarwanda ari hano mu Rwanda, afite kuba afite amafaranga ngo kurangiza iyo kose bisaba nka miliyoni zingahe? Njye byansabye ni menshi. Ibyansabye ibihumbi ijana na mirongo itanu by'amadolari ndakeka, nimba ntibeshye. Ijana na mirongo itanu by'amadolari, miliyoni ijana na mirongo ine zirenga. Njye niyo byantwaye, ariko iyo ni standard yo muri Amerika kandi bagira the best standards, niyo aviation standards ndagira ngo bazishingira muri Amerika. Niyo mpamvu bakoresha icyongereza. Umunyamerika niwe wavumbuye indege bwa mbere. Bakoresha icyongereza mu ndege, nta rundi rurimi rukoresha muri aviation hose ku isi? Ni icyongereza, niyo official national language kubera abanyamerika niwe batangije umushinga wo gutwara indege. Rero bahita bashaka kugira ngo bakontroling isi yose bikurikiranye n'uwo mushinga. Niyo mpamvu umuntu wese kwiga icyongereza, kwiga gutwara indege ugomba kuba uzi icyongereza. Read and speak and write the English language. Ukivuga nk'abanyamerika cyangwa no icyongereza? Icyongereza just English. Kubera nakubwiye aviation ifite own language nyine, ntabwo ari ibintu bikomeye, ntabwo bakoresha terms zikomeye. Ziragoye kubera ni ubwa mbere ubyumvishije, ariko iyo umaze kuzimenya nizo usubiramo, uhobora uzisubiramo, ntabwo zihinduka. Nta gishya uvuga, so biroroshye. Rero iyo wazimenye ushobora kumubaza ikintu wumva utumvise ukabwiye. Oya, iyo utumvishije arakubwira ukacyandika, uramubwira sindi kucyumva akakubwira ukandika. Ufite ikayi na bike ukandika ukakisobanukira. Ubwo nabo batekereza ko mu ndege utarekura nyine ugomba kuba. Oya, sinakubwiye ko umara amasaha cumi n'angahe indege iri kwitwara. Iri kwitwara wowe ukora utu small corrections. Terezo, hari akantu ntakubajije. Iyo indege iburiwe irengero ijya he, biba byagenze gute? Ngo yaburiwe irengero biba byagenze gute ijya he? Uretse yayindi bita ngo ni Air Malaysia, niyo ni nta yindi ndumva yaburiwe irengero, nayo nta muntu uzi yagenze. Ntabwo bishobora kuyigira akisida ngo ibure cases ni nkeya. Birashoboka, buri ndege yose ntabwo iba iri controlled, ntabwo ari umuntu uba uri kuyivugisha ntabwo azi n'ahiri. Nuse umufashe indege yanjye nka yatanu nkagenda, hari ubwo uzaba ngiye se? Bishoboka ko wagenda nta muntu ugukontorora? Birashoboka. Gukontorora ni ubushake bwawe, niwo ubabwira ko bagukontorora. Ni ukuvuga ngo ushobora kuva ku kibuga ukurikira inzira yawe wowe? Neza cyane, nta muntu uvugishije. Ariko cya kibuga wavuyeho kigomba kuba kiri uncontrolled. Uncontrolled ni ukuba kidafite ya control tower. Iyo kiri controlled nyine gusa ubasaba uruhushya rwo guhaguruka, ukabwira ngo ngiye amajyepfo. Ariko iyo kidafite control tower ushobora ako kanya ukihaguruka ukiri wenyine kugenda. Neza cyane, nta communication ufite? Nta, zero. Nta n'ijambo uvuze ukarinda ugera, nta muntu uvugishije. Numvaga bidashoboka kubera ko bavuga ngo urumva ngo hari uburyo ngo radari ngo umva, ntabwo tuba tubizeye gatwe, ntabwo dusobanura nk'abantu b'abaturage batazi. So radar ni serivisi itangwa na air traffic control. Iyo bayiguhiye wayisabye? Ntabwo buri muntu wese bayiha. Ntabwo ari buri muntu uyisaba? Oya, wayisaba wese, buri umwe wese yayisaba, ariko siko yayihabwa.
bivuze ngo nimba bayiguhaye baragenda bagukontrolla nta ukugonga nuyo baba kugarure bakubwira ngo wataye mu wabimenye ko wataye mu muhanda eh oh warangaye tuvuge ukagarura gutyo gutyo bakubwira okay hari undi ugiye kuza iruhande rwawe cyangwa turi kubona ikirere imbere yawe kimeze nabi imvura iri kugwa nsinzi nimba bafite ibikoresho iyo service ni wowe uyisaba ntago bayigutayisabye none se ubwo byashoboka ko ugenda mu kirere wenyine ntugonga abandi neza cyane wabigenza ute ni gute se wabukontrola ikirere kandi utareba imbere ubureba imbere mu bicu niho utemerewe kugenda nta muntu uri kugukontrola mu bicu ariko ariyo bita ni VFR tuvuge nta gacu na kamwe wabuzwa n'iki buragenda ukagerayo aka kanya tuvuze kwaguruka nkigendera neza cyane impamvu ngiye mbavugisha ni ukugira nyine bagenda bambwira nk'utuntu nk'utwe hari abantu nk'aba baturutse ahanaha nyine nkagenda mbareba kugira ngo ngiye ntibinshyireho umuzigo cyane wo kugenda mba ikirere nkizengurutse amaso yanjye hari indege ziteye imbere ziba itinakubwira niba hari indi ndege mu kirere ubutrafikzibikora zira za Tesla nose ntuzi ko Tesla igira na autopilot ni hatari Terezo nsigaje utubazo tubiri gusa ikibazo kibanziriza icya nyuma utwara indege navuga ko ari byo bintu wahariye ubuzima bwawe busigaje ku isi sinzi niba igihe kizagera ukaba pasiteri ntabyo nzi inzozi ubu ngubu ufite hano imbere cyangwa se nk'umurage wifuza kuzasiga abana b'abanyarwanda n'abandi bari muri afurika babe nabo bakwigira kuri cyangwa bagira ikintu bagukuraho urumva ari nk'iki wenda wifuza kuzakorera abantu bakuzi bo muri afurika so njye gutwara indege nabigezeho nabigezeho uzi kwa kunduvuga ngo ni inkura nzaba kino njye narakibaye njyewe I live my dream that has been done icyo cyararangiye I live my dream njye nakigezeho ntabivuze ntago nkiri gutekereza ni inkura nzaba iki cyarakemutse icyo ariko ntago aricyo noneho iyo umaze gukura hari ibintu ugenda usiga n'ibindi wunguka bitewe na experience ndetse n'ubushobozi n'aho uri na noneho njyewe dream yanjye niyo kubyara abandi bapilote ntababyaye mu maraso muri kubatoza no kubatoza yes to create that to make the new generations of aviators nje nicyo nshaka ngakurura umwe agakurura undi and that nje nicyo nshaka nyine okay kubera gutwara ndatwara ndabizi ndabyigisha ibyo nje birampagije none icyo nkeneye rero muri afurika ntitwagize amahirwe tuzi ko ibintu byo gutwara indege ari iby'abazungu kuko n'iby'abazungu si ngiye kukubeshya ahantu hose ngera mba ndi umwirabura gusa kandi ndetse mu myaka waba na mutoya kurusha abandi bose tuba turi kumwe ufite ingahe birangiye nyikoje byanteye amatsiko mfite 24 ariko nyine muri aviation ntibajya bareba imyaka ufite bareba experience bareba skills ufite barebe what you bring to the table nicyuza so ibyo rero ntibituma abantu nigisha abagabo bakuze baba business owners doctors engineers ibyo rero imyaka yanjye ntago ari ituma bampesha icyubahiro bitewe na kazi nkora because I'm a professional so njyewe icyo my main goal binshoboke ndetse bitananshoboke bigashobokera abandi is to create our own pilots. Ariko itari gufatanya n'ababishaka. Neza cyane. That's it. Mwabyumvise ikibazo cya nyuma mbaza Trezoro nizere yuko nagerageje kumubaza ibishoboka kugira ngo nibura namwe mubashe kugira akanosi yo gatoya nibura tujye tubona indege mu kirere tumenye ukuntu birimo biragenda biba ari amahirwe kubona umuntu nka Trezoro ntabwo byoroha kubera yuko abapilote ba hano mu Rwanda biragoye kumubona cyangwa se kukwemerera ngo muvugane Trezoro ni gutya yimereye nyine nta kibazo aragusharinga ibishoboka Trezoro mbere kuva watangira kuventuringa muri ibi bintu ukabikora ukabona afite izo nzozi zo kurema cyangwa se kubyara abapilote b'abanyafurika cyangwa se n'abo mu bindi bihugu bakaba benshi ariko ndumva focus ari abanyafurika ndakubeshye abanyafurika abazungu byo barabishoboye n'ibyabo okay ni resomo ry'ubuzima wabyigiyemo urumva wagize inzozi zo kubijyamo bigeramo birakugorora bikora ubu ngubu ni umwuga wawe ni irihe somo rikomeye ry'ubuzima wabyigiyemo wasangiza abantu ukurikije ukuntu wenda bitekereza gukiri mutoya ni ukwicisha bugufi
aho wageze hari wakugejeje kandi ushobora kuhava so ibintu byose birashoboka sinshobora kwikubita ku bitugu kuba nafite unyigisha nanjye ubuze bw'umwarimu wanjye avuga iki sibyo guca bugufi nguca bugufi okay no kumenya ko ibintu bishoboka yego birashoboka hari gihe iyo ugiye gukora ikintu kinini mu buzima ntibwo ugira imbogamizi cyane iyo utangiye kubona ikintu uri gukora kirimo imbogamizi cyane hari igihe kiba gifite icyo kizakugeza ntugakangwe cyane n'izo mbogamizi just pound through reka nshimire by'umwihariko Trezor niyo mugabo umwana mutoya cyane imyaka 24 mpamvu ngwira kuri umwana muto nuko nkuruta kubumenya numvise urapakiye kabisa mu myaka 4 ukaba umaze kumenya ibyo bintu byose ngo watangiye kubyigisha Trezor ni umuntu dukwiye kwishimira kandi tukaba reka ngite ngo tukaba proud yuko tumufite ari umunyafurika urimo urakora ibintu nk'ibi ngibi muri Amerika twari indege ni iby'abazungu yabivuze wenyine afite icyo abishingiraho namwe reka bashimire by'umwihariko kuba mwari by'ikiganiro nizeye ko abajene by'umwihariko mubikuyemo amasomo cyangwa se ababyeyi ukaba ufite umwana wawe ubirota umva azashaka kuzatwara indege birashoboka kandi biroroshye nubwo bihenze yavuze ati birashoboka kandi biroroshye igikenewe ni ukugira focus ibintu ushaka kugeraho Trezor ndagushimiye cyane keretse niba hari ijambo nkuniganye umva wabwira abantu bagukurikiye if you fight for your dreams will fight for you thank you